inside. I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing I. Murawe neza ndabasuhuje kandi bahaye ikaze mwebwe mwese mubana natwe umunsi ku wundi mwebwe mudukurikirana gatanu kuri gatanu wowe wakoze subscribe ndagushimiye cyane Imana iguhe umugisha nawe utarayikora ntiwogerwe kuyikora uyu munsi numara kuyikora ukandi kunsegera kugira ngo igihe cyose dushyize video nshyashya utubone notification hama video yireye mu bambere ndagushimiye nawe ufata umwanya wawe ukadoha comment wowe ukora like wowe ukora share ni ukuri mwese mwese ndabashimiye cyane Imana ibahe umugisha nk'uko mubizi rero njye ndamugezeho ibintu byiza kandi by'ubwenge uyu munsi rero mbazaniye impano ushobora kuba wagenera umukunzi wawe mu minsi mikuru babazi ese ujye ugenera umukunzi wawe impano mu by'ukuri reka mbabwire niba ukunda umuntu ugomba no kumugenera impano ntabwo gutanga impano bisaba ubutunzi burenze nta nubwo bisaba ibintu byinshi umutima ukunze wowe ushobora kuba wagutegeka gutanga impano kandi uyihaye akayishimira ntiyite uko ingana cyangwa agaciro ihagaze ahubwo akita umutima wabikoranye agaha agaciro umwanya wafashe ubitekereza yarangiza agaha n'agaciro igihe wafashe ukabitegura hanyuma iyo mpano ukayimugenera ukayimugezaho rero nshuti yanjye niba utagitanga impano rwose wigepe hariho abantu mu buzima bwabo batajya baha impano hari abantu uganira nabo ati rwose ntabwo nzi impano y'umugabo wanjye ntabwo nzi impano y'umugore wanjye cyakoze mperuka ya yindi yampaye turi mu bukwe izazi indi batanga ugaha umugabo wawe impano nawe akaguha impano hariho abantu baheruka izo mpano ni ukuri ntabwo bikwiriye gutanga impano hagati y'abakundana ni ikintu cyongera urukundo hagati y'abantu babiri niba rero utajya gutanga impano uyu munsi wisubireho ugenere umukunzi wawe impano umufiyanse wawe impano umugore wawe impano cyangwa se umugabo wawe impano ntunge kure rero kandi ntumpenguhe hanyuma nkwereke impano ugomba kugenera umukunzi wawe muri iyi minsi mikuru turi mu mpera z'umwaka kuri noheli cyangwa se kuri bonani bitewe n'icyo wizihiza cyangwa se umukunzi wawe yizihiza ugomba umugenere impano kuri uwo munsi impano ni kimwe mu bintu byerekana ko witaye ku muntu iyo bigeze hagati y'abakundana byerekana ko umuzirikana cyane bityo bigakomeza urukundo rwanyu mu gihe turimo cya noheli rero dore zimwe mu mpano wagenera umukunzi wawe kandi ndabizi neza yuko zamushimisha cyane icya mbere turahasanga impano waha umukobwa mukundana kuri noheli cyangwa se impano waha umugore wawe kuri noheli cyangwa se muri izi mpera z'umwaka abakobwa muri rusange ntibagoranye niyo mpamvu no kuri noheli impano zabo zoroshye kuzibona ushobora kumuha chocolate ushobora kumuha perfume cyangwa ukamuhitiramo umwambaro yaba ari ikanzu cyangwa ipantaro ariko bifite amabara akunda wamugenera agakarito ka makeup cyangwa se makiyaje ibirungo byo kwisiga wamuha n'agashanete niba yambara amashanete wamuha amaherena niba yambara amaherena mbese wamuha buri kimwe muri ibi ngibi ugiye kubyo akunda urumva ni ibintu byoroshye kuba wabibona ntabwo ari ibintu birenze bishobora kujya ukagura makiyaje kandi akishima igihe ubona umukunzi wawe akunda kwimakiya cyangwa se ukamugurira amaherena ukamugurira shanete igihe ubona akunda kubyambara ariko niba atabyambara ntabwo biri ngombwa ko wamugurira ikintu atambara ushobora kugura agakanzu keza uzi barakunda ukagenda ugahitamo ikanzu nziza ugendeye ku mabara akunda ushobora kumugurira inkweto ushobora kumugurira isakoshi mbese biroroshye ibintu ushobora guhitamo ukagurira umukunzi wawe kuri kabiri noneho tugiye kureba impano ushobora guha umuhungu mukundana cyangwa se impano ushobora guha umugabo wawe abahungu cyangwa abagabo rwose ntabwo byoroshye habe na gato kubabonera impano wabaha
gusa ibintu byiza kandi bitagoranye kubibona ushobora kumuha no kumugenera isaha nziza imyenda ya sport cyangwa inkweto za sport ushobora kandi kumuha ikintu zi akunda cyane kurusha ibindi impano ya noheri y'umuhungu cyangwa se umugabo wawe igomba kuba irimo imyambaro cyangwa imitako yo ku maboko igihe yambara imitako cyangwa se igihe yambara bya bikomo cyangwa ya mikufi abasore bakunda kwambara icyo gihe rero nujya kumugenera impano ntuzabyibagirwa ariko mu by'ukuri ibintu bishobora kukorohera guhita ubitekereza ukabibona abagabo cyangwa igitsina gabo biragoye cyane cyane kubabonera impano bagenera ariko uzamugenere imyenda ya sport cyangwa se inkweto za sport cyangwa iyo mikufi cyangwa isaha muri ibyo byose nkubwiye ugomba kuzahitamo kimwe akaba ari cyo umugenera ngize impano rero ugomba gutoranyamo izo ugenera umukunzi wawe mu minsi mikuru byohereza umukunzi wawe anezerwe kandi yishime yishimire kubaho kuko agufite kandi aryoherwe no gusoza umwaka neza wakoze kubana nanjye ngaho kora share kugira ngo inshuti zawe nazo zumve impano zigomba kugenera abakunzi babo muri izi nkuru z'umwaka I love you.